Haleluya, twongere haleluya, oh haleluya. Imana ibahe umugisha. Amazina ni Gihozo Josiane, guturuka i Kigali, ndi umubyeyi, mfite abana batandatu, nashatswe n'umugabo umwe, mbarizwa i Gikondo kuri ADPR, niho nsengera. Yesu naduhana umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Yosuwa, igitabo cya Yosuwa ibice 15, duhere ku murongo wa 13 turageza ku murongo wa 20. Ni igitabo cya Yosuwa ibice ni 15, umurongo waho wa 13 turageza ku murongo waho wa 20. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Dusome, haravuga ngo nuko Kalebu mwene Yefuni, Yosuwa amuha gakondo muri bene Yuda nk'uko Uwiteka yamutegetse, amuha Ikiriyataruba, Arubu uwo ni we se wa Anaki, niho hitwa Heruboni. Maze Kalebu yirukanamo bene Anaki batatu, aribo aba Shishayi na Ahamani na Tarumaniya bene Anaki. Nuko avayo atera i Debira. Debira kera hitwaga Ikiriyasefira. Kalebu aravuga ati umuntu uzatera Ikiriyatesefira akahanesha nzamushingira umukobwa wanjye Akisa. Otiniyeli mwene Kenazi murumuna wa Kalebu niwe wahahinduye, maze Kalebu aramushingira. Nuko wa mukobwa agitaha kwa Otiniyeli aramuhendahenda ngo asabe se igikingi. Ava ku ndogobe ye, Kalebu aramubaza ati urashaka iki? Uwo mukobwa aramusubiza ati ungiriye ubuntu, dore wampaye igikingi kusi, mbese niwampa n'amasoko y'amazi. Nuko amuha ayo masoko yo haruguru n'ayo hepfo. Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu nashimwe. Nimunkundira muranyikiriza amen. Imana ibahe umugisha. Nifuza ko twasangira ijambo ry'Imana, kandi mu ijambo mba numva nge namwe twasangira. Bibiliya iravuga ngo umwigisha n'uwigishwa bagabane, mba numva nabaha 50 namwe mukama 50. Bivuga ngo iyo utanyikirije ubu ndiriye mu mibare, wakabaye uma 50 nanjye nkaguha 50 tugahuriza mu 100. Imana ibahe umugisha bikirije amen. Ndashimira Imana yandinze mu rugendo kuva i Kigali kugera inaha Nairobi. Ndashimira Imana yamfashije mu nzira. Ndashimira umuntu wandaritse, ndashimira umuryango uncumbikiye, ndashimira abantu bagize uruhare kugira ngo muntumire mungeze aha, ndashimira abayobozi banyakiriye, ndashimira mwese twicaranye aha. Imana y'amahoro nibaha umugisha. Mfite ishimwe mu mutima wanjye, ndashimira Imana ko ndi amahoro. Shaka ko tuganira kuri aya magambo tukayaha umutwe uvuga ngo Imana igufukurira andi masoko. Imana ifukura andi masoko ku buzima bwawe, Imana yongereho andi masoko, kandi ubyakiriye mubere bityo. Imana ishimwe. Turi mu kagoroba keza kafite ikirere cy'ubuhanuzi. Umuntu nahagarara hano icyo yatuye ujye ucyakira, aba yasengewe, kandi ntabwo ari ugupfa kuhahagarara, biba byanyuze muri processes bigahingukira ahangaha. Urumva rero ntibiba byoroshye. Amen. Abantu bagira urukundo rukunda abantu b'Imana, Imana ibaha umugisha. Uyu mugabo witwa Kalebu, ndashaka ko dusenga Imana tumuganiriyeho we na Yosuwa. Uyu mugabo ni umwe muri babagabo 12. Bagabo 12 Imana ivuga ko cyagiye Mose yababwiye, babagirira icyizere, barabatuma ngo bajye gutata igihugu. Baragenda bagezeyo batatari 12, ariko imirebere yabo n'imyumvire yabo yari itandukanye. Bisobanuye yuko uko wumva ibintu sinabikurenganyiriza, birashoboka ko ariko imirebere yawe n'imyumvire yawe ariko iteye. Ngo batahe, batahana amakuru, 10 muri bo batahana incamugongo, makuru bita incamugongo. Hari abantu bazi gutanga amakuru y'incamugongo, ugasanga nicyo yavukiye, ugasanga inkuru ze gusa ni inkuru zica umugongo gusa. Ariko Imana iturinde inkuru z'incamugongo, Imana iturinde abantu batanga amakuru y'incamugongo. Dukeneye n'andi makuru ahumuriza imitima. Aleluya! Dukeneye andi makuru atwemeza ko Imana iriho. Dukeneye andi makuru avuga ibintu bijyanye n'ibyo twifuzaho kujya. Imana ishimwe. Ngo bazana amakuru, ariko ngo habamo babiri, kandi kizakwemeza ko amakuru y'incamugongo aba afite abahamya b'abahanga. Iteka abanza mu kibuga. Agunyumvishe neza, kambibwire bano, amakuru y'incamugongo ikizakwemeza ukuntu aba ari hatari, iteka niyo abanza mu kibuga, abanza mu kibuga. Ayandi y'ukuri aba ari maze gahoro gahoro. Haleluya! Nta kibazo dufite ku ncamugongo, twizeye ko nyuma hari andi makuru. Ariko abantu bafite andi makuru mugire gutya, tera haleluya! Imana ishimwe. Amakuru y'incamugongo iteka azana imbaraga zidasanzwe, azana ibikabyo, azana ibintu byinshi, akaza yihuta akabanza mu kibuga, ku buryo ushobora kugira ngo inyuma nta yandi makuru asigayeyo. Ariko nje kukubwira amakuru, hari andi makuru ari inyuma yayo yumvise, hari andi makuru ari inyuma yayo wabonye, hari andi makuru ari inyuma y'ibyo wavuzwe, hari andi makuru ari inyuma y'ibyo warose. Haleluya! Hari andi makuru. Mani gufashe rata. Nyuma yo gutsindwa ikizami hari andi makuru. Nyuma y'uko utabyaye hari andi makuru. Rata nyuma ya biriya uri kubona bitagenda hari andi makuru. Hari andi makuru. Mani ishimwe. Mugabo wa mbere aravuga ati twabonye abantu ari barebare. Uwa kabiri aticaranye atange nanjye harayo nabonye. Si noneho twari tumeze nk'inzige. Uwa gatatu aticara we hari icyo mutavuze, twe twirebaga tukabona turapfuye. Abantu bose bifata impungenge, baravuga bati wenda uwa kane ari buduhumurize. Uwa kane araza ati kambabwire n'ikindi, twebwe iyo tubareba natwe twireba turabona kiriya gihugu tutakijyamo, ntabwo byashoboka. Uwa gatanu ati buretse muri kubivuga nabi. Mbega amakuru y'incamugongo, mbega amakuru wumvise, mbega amakuru twumvise, ariko inyuma y'ayo makuru hari andi makuru. Dore ukuntu bandeba wagira ngo ntabwo babatije mu mazi menshi. Haleluya! Twagira ngo mwese ni ku gahanga. Hari andi makuru. Gira gutya, arahari, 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 arahari. Imana ishimwe. Ndafashijwe Gihozo. Icyiza cyanjye rero singorana, njye sinjya nkenera ko wowe ufashwa, nanjye sinorohewe. Nagutegereza se twararanye nzi ibyawe, nanjye ndirwanaho, ndirwanaho. Ngutegereze si ibyawe ndabizi, nanjye mba ndimo nirwana. Haleluya! Hari andi makuru, hari andi makuru. Ikintu gikenewe ni amakuru. Ayo wumvishe mabi yatesha agaciro, wongere utuze gatoya. Jambo ryarambwiye ngo mwituze no mu byiringiro harimo igisubizo. Mwituze no mu byiringiro harimo igisubizo. Mana ishimwe. Wa gatandatu aravuga, wa karindwi arababwira ati njye ntacyo navuga uretse kurira, numiwe, nabonye abagabo ntarabona, yemwe abakecuru bari muri twe n'abasaza, aho kugira ngo mujye gupfira hari. Uwa munani atirekera aho ngaho, arandi nazanye. Uwa cyenda aravuga n'uwa cumi aravuga. Bibiliya iravuga ngo hasigara babiri, nabo babaha mikoro. Ariko Mana, ariko Mana, haleluya! Shimiye Imana igira ukuri. Mwigisha wa mbere anyingije mu kindi kirere, Sobanukiwe ko kubona Imana egare kwisobanukirwa. Kubona Imana gusa, ariko Mana we nicyo numvishe, kubona Imana. Ubundi ikintu kibuze ni ukubona Imana. Kubona Imana ukiyireba egare kwireba ukimenya. Hari ibindi se ni ibyo ngibyo. Rero nyuma yo kubona Imana ukimenya egare andi makuru. Hari andi makuru atandukanye nayo uhagurukanye, hari andi makuru atandukanye nayo umaranye imyaka myinshi aha, hari andi makuru atandukanye nayo umaze igihe wumva. Imana ishimwe. Wa 11 arahaguruka, abantu bose bifashe impungenge, ababyeyi bifashe mu mugongo, abagabo bose bifashe ku munwa, baravuga bati mbega igihugu, mbega ibintu bitubayeho, ubuse twagiye gutata ibiki, twajyaga kugira gute? Abandi batari ko nibyo byari ngombwa ko tujya gutata, kuko iyo tuhiroha tutabanje kumenya amakuru tuba twarapfuye. Abantu bose bumiwe. Hahaguruka umugabo umwe haravuga ngo mureke mbabwire amakuru. Kareba aravuga ati ibyo bagabo bene data bavuze nibyo, ariko munyumve neza, niza ugutwi gatoya. Aravuga ngo niba Uwiteka twishimira, niba Uwiteka twishimira, niba kitureba akatwizera, niba kitureba akatugirira icyizere, niba Uwiteka kiri muri twebwe, niba hari amagambo akitubwira, haleluya, niba tugisenga ikatwumva, niba tukiyizera igakora imirimo muri twe, niba tubona turwaza bagakira, niba tubona iturindiye mu gihugu kitari icy'iwacu, niba tubona itugaburira bikemera, niba igitanga urubyaro bigakunda, niba igishingira abakobwa bagashingirwa, niba Uwiteka twishimira, haleluya. Uwa 12 aramubwira ati rekera aho ngaho agasigaye nkavuge. Ati gerezaho, gerezaho, geza aho ngaho kuko twishimira, mvuge n'akandi. Aramubwira ngo Uwiteka natwishimira nk'uko mwene data bivuze, nta nubwo bizagombera ko tubarya nk'imyumbati, si ngombwa ko tubarya nk'ibishyimbo, ahubwo tuzabarya nk'imitsima, tuzajya dukata niturangiza dukoze. Haleluya! Niba hari ikintu kiryoha kurika ni ubugari. Ikintu kiryoha kurika, ikintu ushobora kurya kitakugoye, ikintu ushobora kurya kitakuvunnye, niyo waba usinziriye wabwohereza bukamanuka, ntabwo busaba ibintu ariko. Niba hari ikintu cyoroshye kukirya kitagusaba guhekenya, waba urwaye amenyo, turabakangurira abatarya ubugari, waba urwaye amenyo, ni itangazo ndi gutanga, waba urwaye mu kanwa, waba urwaye mu muhogo, waba ubona bitari kwemera, dore umuti, kata ubugari gusa ukoze mu isosi, ntago wirirwa uvunika, nugeza aha birimanura. Yes, dushyiramo n'icyongereza yes. Niba Uwiteka twishimiye, ariko Mana ndagushimiye, urugero rworoshye gusa, niba Uwiteka twishimira, we wikangwa n'amajwi, witega ubwoba n'amatangazo, wibara imyaka yihorere, niba Uwiteka kwishimira, biraterwa n'isosi. Ngo batanga amakuru, nta n'ikibakingira bagira. Umbaye kuri Uwiteka guha inka, haleluya. Reka mbabwire, ariko Mana arababwira ngo nabitegereje, sinarebeye inyuma, ninjiye no mu mibereho, nasanze nta sezerano bagira, ntibigeze bavugana n'Imana kuva bavuka, nta n'umwe wigeze abatizwa mu mazi menshi, bose namenye ibyabo, Ntago naje gusa, nasomye n'amafishi sanga amazina yabo ntago yigeze aturuka ruguru iriya. Mbega nta kintu kibakingira bagira. Abisiraheli bongera kumva ihumure. Aba bagabo nibo navugagaho. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo nuko byasoza aribo bagiye mu gihugu, binjira Kanani ari babiri. Ngo bagereyo rero, Kalebu niwe waje nyuma kuko Yosuwa yabanjeyo. Uko Imana yari yabugennye, Imana imuha gakondo. Nyuma yaho Kalebu azamusanga. Twasomye amagambo avuga ngo Kalebu rero yarageze kuri Yosuwa asanga yarabonye gakondo. Hari ukuntu umuntu agera iyo akirengagiza ko mwiganye, akirengagiza ko mwari muziranye. Yosuwa araza yigaragura imbere ya Kalebu. Kalebu akamubwira ati ko nundeba ntumenye ntacyo wibuka. Undi ati habe nambada, muri bande muturutse he? Undi ati wibuka iby'Imana yatubwiriye i Kadeshi, ibintu Imana yatubwiriye iyo tukiririya. Hari igihe Imana ikurindira mu isezerano so Imana yamuhaye. Ntago banyumvise Mana. Hari igihe Imana ikurindira mu isezerano papa wawe na mama wawe basengeyemo iyo, Imana ikarikurikirana. Aleluya. Kandi aramubwira tutanyirengagiza, wibuka amagambo Imana yatubwiriye i Kadeshi y'i Baruneya. Umugabo atangira kwibuka, aramubwira ati none nagira ngo usohoze ibyo umwami wacu yatuvuzeho. Aramubwira ati ntacyo bitwaye, asigaranye ahantu, erekeza hariya, genda witorere hariya Kiriyati-Aruba wicareyo nta kibazo. Kalebu ntago yari guhakana, byari ngombwa ko yakira icyo Imana imuhaye. Ngo aragenda ajyayo, agereyo asanga se w'Abanaki niho aba, na sekuru n'ibisekuruza, imizi yose ishingiye mu butaka. Ngo biramucanga atangira kurwana. Reka mbahe amakuru yizewe, ikintu cyose uzabona ukabona nta ntambara irimo ntago kivuye ku Mana. Imana nitanga inyorosho, ahubwo Imana itanga ibikomeye kugira ngo uzavemo ukomeye. Imana ntabwo itanga inyorosho ngo inyorohereze, ngo Uwiteka ngo yashyizemo imiyaga. Imiyaga ni abantu bayishyiramo. Ibintu byose uzi by'agaciro biva mu ntambara. Umunyamaboko wese ararwanywa, umuntu w'umunyamugisha ararwanywa. Uko niko byanzuwe, niko bimeze. Nimba ubona bakigukomera amashyi nturagerayo. Aho uragera nushaka witoza igisirikare. Bibiliya yambwiye ijambo rikomeye rintera ubwera, avuga ngo umuntu ucyambaye umwambaro w'intambara ngo atabare, ye kwihata nk'uwikuramo atabarutse. Bisobanuye ngo turacyafunga amarase, turacyambara imikandara, turacyashyizemo ingofero, turacyafite inkota, urugamba turacyarurimo, ninaha muracyarurimo. Ngo atangirana n'intambara, ararwana ngo kugeza ku rwego Bibiliya yatubwiye ngo yicamo batatu. Ngo agize ngo kwica batatu byari byoroshye, ararwana. Hari ahantu yageze haravuga ngo imbaraga zanjye nari mfite kera nyiri umusore, Imana ikivugana nanjye n'uyu munsi Imana iracyari kumwe nanjye. Arwana intambara ngo ariko agere hagati abona ntibiri gukunda, ngo afata umwanzuro wo gutanga itangazo. Hajya mu mudugudu, azenguruka igihugu, aravuga ngo ninde muntu wabasha kundwanyiriza Abanaki basigaye akabanyicira, hanyuma nkazamuhemba umukobwa wanjye Akisa. Ninde muntu ushoboye? Ajya mu gitaramo aravuga ati nubwo mwataramye, ninde wakwishora mu rugamba akandwanyiriza Abanaki bari inyuma yanjye? Wahingukamo umuhungu witwa Otiniyeli, aravuga ati nabarwanya. Ngo yari murumuna we, atitaye ku bivandimwe, aramubwira ati ngaho genda urwane nabo, nutsinda nzagushingira uyu mukobwa. Ngo aragenda arwana nabo aratsinda. Ndashaka ko tugera ku ntego y'amagambo. Navuze ngo Imana yongere ifukura amasoko ku buzima bwawe. Nyamara Imana yongere ifukura amasoko mu rugendo urimo. Imana yongere ifukura amasoko. Ukeneye impamba y'amazi, ukeneye impamba y'igihe kirekire, ukeneye impamba izakumara inyota, ukeneye impamba. Ngo amare kumushyingira, amuhemba ibihembo yari yemeye kumuha. Arangije kumuhemba, Otiniyeli ngo agera mu rugo. Karebu kubera yari imfura, yari umuntu mwiza, aravuga ngo ntabwo nguha umukobwa gusa, n'ubundi uyu mukobwa mu mutungo wanjye cyangwa mu muryango wanjye yari afitemo umugabane. Niyo mpamvu nubwo mugushingiye ndashyiraho n'igikingi, ndashyiraho n'igikingi, ndashyiraho n'igikingi. Imana ishimwe kuko itaduhaye umwana wayo gusa, ahubwo yaduhaye n'umwuka wera. Ago wabyumva, ariko data wa twese nahabwa icyubahiro. Ngo amuhana n'igikingi ngo bagere mu rugo. Otiniyeli nk'umunyabwenge arareba abona nubwo bameze neza hari icyo babura. Aravuga ati turabura ibintu bitatu, kandi ibintu tubura ni iby'ingenzi. Aramubwira ati none mukobwa, mugore wanjye nkunda, ko mbizi ko washatswe, nagushatse mu muryango w'abantu bakomeye, wagiye kwa kaso akaduha n'amasoko, wagiye kwa kaso akaduha n'amasoko. Ubu iri joro twaje kwa papa, iri joro twaje kwa data wa twese, iri joro twaje kwa bosi w'ababosi, iri joro twaje imbere y'Imana igira ikirema ikagikomeza. Imana iguha imbaraga zo gusaba neza. Aramubwira ati wamusabye n'amasoko. Aramubwira ati kangende. Ngo nuko Kareba ari ku ndogobe abona umukobwa we yamwitambitse, ngo yururuka indogobe. Aramubaza ati ni iki mukobwa wanjye? Aramubwira ati papa ko waduhaye igikingi, igikingi nicyo cyari gihenze, igikingi cyari gifite agaciro, igikingi nicyo cyari gikomeye. Kwakira ubugingo, kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza, kubabarirwa ibyaha nibyo byari bikomeye. Yo kubabarirwa, imbabazi nizo zari zikomeye ku Mana. Aramubwira ngo ko waduhaye igikingi, Mana niko papa ntago waduha n'amasoko. Papa we ngo agiye kumuha, uyu mubyeyi ni umubyeyi Imana, ndashima Imana ko Imana ari umubyeyi. Aravuga ngo ntago mbaha amasoko gusa, ahubwo ndabaha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo, ayo haruguru n'ayo hepfo, ayo haruguru nasiba, ayo hepfo yemere, ayo hepfo niyanga, ayo haruguru akunde. Aravuga ngo ndabaha amasoko kugira ngo mujye muvoma mubashe kunywa amazi ahagije. Tugiye gusenga iguha amasoko. Shaka kuvuga ku masoko gusa, ntabwo nagendere kuvuga ku gikingi. Igikingi uracyemerewe, waba usengera aha cyangwa utahasengera, icyo wemerewe ni igikingi. Upfa kwemera Kristo nk'umwami n'umukiza, ukamwizera, ukamushyira mu bugingo bwawe, tayari uba wahawe igikingi, uba wahawe adresse, uba wahawe umurongo. Igisigaye rero kiroroshye kuruta igikingi. Ngiye kuvuga ku masoko. Uyu mugabo Otiniyeli atuma uyu mukobwa amasoko, yashakaga wenda isoko imwe. Akenshi iyo dusenga dusaba Imana ngo itworohereze muri ubu buzima bw'inaha ngaha. Iyi niyo soko y'inaha. Isoko yo hepfo yasobanuraga ubuzima busanzwe, isobanura kubona akazi, isobanura ibyo kurya tukiri mu isi, isobanura ubuzima buzima. Isoko yo hasi isobanura kwemerwa, isoko yo hasi isobanura gukora bikemera, isoko yo hasi isobanura gusunika dosiye ikagenda, isoko yo hasi iyi Imana yayiguhaye urategeka. Isoko yo hasi. Ariko uyu mukobwa agiye gusaba, papa wamusaba isoko, aramubwira ngo ntabwo ndi buguhe iyo hasi gusa, ahubwo ndaguha n'isoko yo hejuru. Iyi soko yo hejuru ni iyihe? Njye ndashaka ko dusengera muri iri jambo, Imana ikabaha amasoko yo hejuru, Imana iguha amasoko yo hejuru. Aya masoko ni iyerekwa rishya, aya masoko ni inzozi nanone, aya masoko ni ijambo, aya masoko ni ugusobanukirwa iby'umwuka. Hari abantu bakunda iby'inaha ariko ibya hano hejuru ntibabisobanukirwe. Imana igukingurira isoko, Imana igarura imiyoboro yawe n'Imana, Imana igarure connection yawe n'ijuru, Imana igarure kongera guhimbaza bikorana n'ijuru, Imana igarura amasoko, ubuzima bwawe buzemo amasoko yo hejuru, umuryango wawe mugira isoko yo hejuru, mugira aho mubariza Imana, mugira aho muganira n'Imana, mugira aho muturira Imana, mugira aho mutambira Imana, umuryango wawe Imana iwuha isoko yo hejuru. Wabona akazi, washaka, washakwa, wabyara, waheka, wamenyekana, ariko ugasanga ugarukira inaha gusa, hejuru aha nta connection ugirayo. Ngusabiye connection, iyi connection uyifite ikorera muri Kenya, igakorera mu Rwanda, igakorera muri Amerika, igakorera muri Canada. Iyi connection yo hejuru ntabwo igiziba. Iyi connection uyifite, waryama mu ndege irakora, waryama mu gitanda irakora, waryama kwa muganga irakora. Haleluya! Iyo uyifite ahantu hose uri, connection irakora. Ibimeze nk'iki navuga gute, za modoka zinaha nabonye muhamagara mukajya ngo kuri gogo ngo yini ngo naruba kimwe na some Uber. Iyo uri guhamagara Uber ihita umenya aho ihagaze. Ako kantu nakamenye ndi inaha, ariko mani inaha mufite ibiryo uzi uko urya ugahita werekwa gutya neza ukabona. Noneho uhamagara umuntu akakurangira ahantu, ujya kuri Uber ugahita umenya imodoka ushaka ahantu ihagaze, bakaguha nimero zayo, ifoto y'umuntu uyitwaye. Iyo ufite connection y'ijuru uba ufite ikirere, niyo wajya mu ikanevu, niyo warara mu gihuru, niyo warara hehe, aho ugiye hose umenya aho uhagaze. Ijuru risobanukirwa ngo araha akase hano. Haleluya! Kuko iyo Uber niba ari Uber, nahoze maze mugenzi wanjye ayiteze, hajya mubazana ariko se uri seriye uri kuyibona? Ati dore ngiyi. Ngo iminota yego, Imana iguhe umugisha. Noneho ngiyi iri gukata, akavuga ngo dore iri gukata hano. Iyo ufite iyi connection yo hejuru, tugiye gusenga Imana, Imana igarure connection, Imana igarure connection, Imana igarure connection, ijuru rigarure connection. Haleluya! Imana igarure connection. Nimba dosiye yawe iri gukata, bakumenyeshe bati irabura iminota, irabura ibiri, uyikurikirana n'intuza. Haleluya! Dore nimero ze. Haleluya! Rero ku buryo ushobora no guhindura, namubajije ese ubishatse wahindura ugashaka indi? Ushatse uyu mushoferi nubwo wari umubonye, ushatse wamureka ugashaka undi? Arambwira ngo yego. Aha, niba umuntu ari ufite dosiye yanjye akaba ari kuyizengurutsa buhoro, iyo ufite connection y'ijuru umukura kuri dosiye ugashyira undi. Ufite connection petafoshima, Mana imbabariye mu byo. Haleluya, haleluya! Connection ikwemerera gufata undi, kavuga ati uyu si tujyana. Ejo naramubajije tugiye ahantu, uyu ugiye kudutwara yitwa nde? Numva avuze izina ntasobanukiwe, ubanza ari Irinyakenya. Ndongera ndamubaza nta wundi? Ati hari undi nawe witwa Samuel. Napu nizana Samuel, uwo ni umuhanuzi, niza uwamuhagarike. Yambwiye ngo niba babigira bate, iyo umuhagaritse ubukoze iki? Ubukaserinzi, urakaseringo uwo nguwo, icyo kizina ntago nyizi, zana Samuel. Haleluya! Bisobanuye akomana, Imana ifashe mu byumve neza. Kintu mubura ni connection gusa. Iyi Uri guhimbaza hano utamba, igahita ikubwira ati nimugoroba nturye. Uri guhimbaza connection ijuru bakureba bati uyu munsi nturye. Haleluya! Akagira amakonegisiyo afunguka. Wabona umuntu agiye kuri dosiye yawe utamuzi ukamukuraho, bati mu butware mpabwa n'Imana no kuramya Imana na connection mfite n'amayinite yanjye nashyizemo. Haleluya! Ubu iyo tuba twaje kuri wifi cya kinini gike wifi, we ubundi nzajya mbyandika ku gapapuro wifi. Twaje kuri wifi, tuba twaje kuri wifi, tuba twaje hehe? Kuri wifi, ahantu turi gukonegita ibyacu, tukabaza ngo ninde ubikurikirana, ninde ubiri inyuma, inzira tunyuramo ni iyihe, ninde ubiri inyuma. Haleluya! Imana iguhe connection. Tugiye gusa Imana iguhe connection. Umva ye muko, ntabwo ukeneye umugabo, ukeneye connection. Kada urugendo ntacyo rutwaye, Imana yaravuze ko ari nijya yivuguruza, ahubwo ibaze ngo hariyo rezo, hariyo connection, niki gituma ntamenya amakuru? Ntabwo ukeneye akazi, ukeneye connection. Kubera ko ushobora gusanga akazi ukeneye katari ino, ntabwo wenda kari inaha, hari ahandi kari. Rero ukeneye connection iguha amakuru kugira ngo uze kumenya inzira uzanyuramo. Haleluya, haleluya, haleluya! Umuyoboro ungezaho amakuru turawukeneye, uwo muyoboro, umuyoboro w'amakuru. Imana ifungure connection, Imana ifungure isoko yo hejuru. Abayikeneye mutere haleluya! Imana igufungurira isoko, igarura ibihe. Haleluya! Imana igarura ibihe byawe byiza, Imana igarura inzozi zawe, Imana ikurwaneho abantu bataraza, Imana ikuburanira abantu batarahagera, Imana izana amakuru meza aruta ayo wumvise, Imana izana amakuru meza aruta ay'umwaka ushize, Imana iguha amakuru mbere y'uko uyu mwaka urangira. Mbasabiye neza nuko wagira ngo abantu twasenganye ni VIP gusa. Haleluya, VIP. Imana ibaho umugisha. Oh, haleluya! Imana yongera iguhe connection mu byubahiro byawe, aho wicaye utanyeganyega, ukeneye connection. Iyo ufite connection iguhuza n'ibyawe, iyo ufite connection ikujyana iwawe, namenya amakuru. Iyo modoka ngiyo umaze kuyinjiramo iba yanditse amafaranga bakwishyura, wishyura atavaho, kandi ni wowe nyir'ubwite. Ngo shoferi ntayabona, Mana yo mu ijuru we, tugeze aho tujya. Ni ukuvuga ngo ikiguzi, ntega amatwi unyumve, nungutse ubwenge, ikiguzi cy'ibyo dukeneye ko Imana idukorera ni twebwe n'Imana tubizi. Driver nta makuru afite, ntabwo hanyumvise. Mwe mufite ubwoba bwo kwibaza ko abadayimoni hari amakuru yawe bafite, nayo shira ubwoba, nayo wireba ubunini bw'ikibazo ngo witegereze uvuge ngo ubu ngubu abadayimoni barabikaserinze. Ni abadayimoni ntabwo bafite uburyo bwo gukaseringa, ni wowe ufite uburyo bwo gukaseringa. Kavuga ngo ndimura ikibazo cyanjye, aka kanya ndimura ikibazo cyanjye, ndagikura mu maboko y'ukimaranye imyaka 3, nabonye nta bushobozi agifiteho, ngishize mu maboko y'uri gukora ubu, ngishize mu maboko ya connection ya nona. Hindura ibintu. Rurarangiye. Bivuga ngo igihe cyose system itaravuga uracyari mu rugendo, komeza. Connection ntabwo irarangira, ntabwo birarangira ko urugendo rurangiye. Komeza, uwishyura arahari kandi yishyuye kera. Amen. Yego, nabo barahagararaga. Yego. Bivuga ngo igicu kitarahagarara egare gukomeza urugendo. Abo dukomeje haleluya. Niba nta makuru ya connection yo guhagarara, turacyakomeje urugendo. Tugiye gusenga, tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana iguha isoko yo hejuru. Igikingi Imana yarakikwemereye, niyo mpamvu wicaye muri aya materaniro, nuko wemerewe igikingi. Hanyuma igisigaye Imana ifungura amasoko yo hasi nayo hejuru. Wambaza ngo ese kutavuza amasoko yo hasi? Ayo hasi ntago mwe muyakeneye. Ushonje ambwire murebere, nanjye ubu natangiye kubika akantu. Ni ukuri ikintu cyitwa ibiryo Yesu yaravivuye. Wabwirirwa inaha ntiwaburara. Amen. Ariko dukeneye connection yo hejuru. Tugiye gusenga Imana igukingurire connection yo hejuru. Ibintu byawe Abamedi n'Abaperesi bafungiranye, Imana ibifungure. Ibintu byawe ikirere cyazimije, Imana ibifungure mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Ngiye gusenga mu byiciro bitatu byonyine, ni ibyiciro bitatu nkahita nsoza. Ndababwira ibyiciro Imana yambwiye ko dusengeramo. Icya mbere, shaka gusengera umuntu wumvaga umutima wurushye, yumva amaze kurekura Imana. Nabibonye ndi gusenga, Imana yambwiye ngo hari umuntu unaniwe, mutima urarushye, mutima urarushye ku rwego atabibwira abantu ngo bamuruhure, mutima urarushye ku rwego atabona uko abisobanura. Akeneye Imana ngo imuruhure, akeneye itanga amahoro ngo igire icyo ikora, akeneye igira ikirema ikagikomeza, ikagira icyo ihindura. Zamura ikiganza dusengane, Imana ikubohore, Imana ikuruhure. Zamura nta soni biteye, ibintu by'Imana ni ibisirimu, nta kintu bivuze. Kuba wewe ubwawe wakwimenya. Batubwiye ngo iyo wamajije kumenya ko Uziya yatanze, urimenya, urisobanukirwa. Hagarara dusenge Imana. Hagarara mu mwanya wawe dusenge. Duhendahenda Imana ibanze iguhuze n'ibyawe byari bifunze, yongere ikugarurira amahirwe, wongere ubone amahoro. Namenye amakuru abiri: ntago umutima uhagaze ujugunya rwose amahoro yawe. Ntushobora gufungurirwa ikirere nawe umutima wawe udatuje. Hagarara mu mwanya dusengane. Wowe ukeneye ko Imana igira ibyo ikora, wimureba nawe irebe. Uramureba se wowe urorohewe? Wimureba mama, irebemo nawe, irebemo. Turimo turigenzura, urebe niba nawe ukeneye ko iri joro Imana yaguhuza n'umutima w'imbabazi, ukongera ukagira amahoro yo mu muremewe. Imana yatwemereye ngo nituvuga irumva. Imana yakwemereye ngo nutakira byumva. Ngiye kubara gatatu, ngiye kubara gatatu, utere haleluya, ugire ibintu ushwanyaguza ku buzima bwawe. Rimwe, kabiri, ntibagutange, ntibagutange. Gatatu. Turasenye mu izina rya Yesu. Tala tera sala foria de la rie. Beni tala. Turasenye mu izina rya Yesu Kristo. Amajwi yose y'abazimu, tambara za kuzimu z'abadayimoni, turazisenye mu izina rya Yesu. Amina. Dukomere Imana amashyi. Haleluya, haleluya.